reka tubasuhuze kandi tubifurize kugubwa neza aho muri mu gitondo tubifurize igitondo cyiza aho muri ni mugoro tubifurize kugira ijoro ryiza kandi muri rusange mwese tubifuriza kugubwa neza uri hirya no hino hagiye hatandukanye ndavuga mu gihugu cy'u Rwanda mu ntara enye z'u Rwanda ndetse ntara ya gatanu mu mujyi wa Kigali reka twambuke gato tugere no ku ntara ya gatandatu ndavuga diaspora ibwo tamasimbi hanze y'u Rwanda mumeze mute aho muri hagiye hatandukanye abari muri Amerika abari muri USA abari muri England abari muri Australia abari muri Canada abari Uganda ibihugu bine bidukikije Tanzania ya Burundi RDC ndetse na Uganda tujye hirya no hino cyatandukanye mu bihugu bitandukanye imigabane itandukanye mwebwe mwese mudukurikiye kuri social platforms zacu Vanny Pro nimugubwe neza uyu munsi ntago tutinda mu kiganiro inzira ikwiye tuzajya tugenda tugaruka kuri byinshi bigiye bitandukanye birimo imyitwarire y'umunyarwanda umunyarwanda kazi muri rusange ni gute wakwitwara muri societe ni gute imyitwarire yawe cyangwa imigenzereze yawe yakugirira akamaro wowe ubwawe ni gute imyitwarire yawe cyangwa imigenzereze yawe yagira akamaro societe utuyemo yaba societe nyarwanda yaba societe ya diaspora kubari hanze ni gute imyitwarire yawe cyangwa imigenzereze yawe yagira akamaro igihugu muri rusange ariko ni na gute imyitwarire yawe cyangwa imigenzereze yawe yagirira kamaro ahazaza hawe voilà niyo gahunda ni umurongo dufite Vanny Pro tuzatugenda tuganira bigiye bitandukanye mu biganiro bigiye bitandukanye icyo ngusaba ni kimwe cyonyine gusa kora like subscribe sharinga ibiganiro byacu bigere hirya no hino hagiye hatandukanye kandi uduhe na commentaire kugira ngo tumenye ngo ubutaha muri video itaha tuzavugurura iki tuzabazanira nde Reka neka gutinda kuri uyu mwanya rero nkuza ni umuntu witwa Jay Squizo wa Mipango cyangwa Kasuku Kasuku ni muntu ki Kasuku mugushyire kumbehe kugira ngo banze umenye byinshi bijye bitandukanye kuri we mukuzaniye ku isahani kugira ngo tugire icyo tumuganiraho kandi tunamukebure kuko we si mukuzaniye mu buryo bwo kumushimira ko nta kintu cyiza giye mubonaho Kasuku wowe iyi video yanjye nuyibona umenye ko nta kintu cyiza nge nayo nakubona kubona kumenya amagambo menshi urayafite imana kugira neza iguha imgabire kugira ngo uvuge abantu benshi bakumve kandi uri mu gisata cy'urubyiruko wakabaye ugira abantu inama zigiye zitandukanye wakabaye ukora ibintu bituma abantu bishima wakabaye ukora ibintu bituma igihugu kigukunda kurushaho abanyarwanda bakagukunda abantu bajye batandukanye bakagukunda ariko reka turebe Kasuku cyangwa se Jay Squizo wa Mipango ni igice afitiye abanyarwanda ni igice kizima wamwigiraho urubyiruko rwacu ni igice kizima rwamwigiraho nimba mwarabibonye muduhe muri commentaire hari byinshi byatandukanye hari kuri social platforms akoreraho Twitter tuve kuri Twitter tujye kuri Instagram meme na za TikTok ahantu hose arahavugira hashoboka ariko ni igiki kizima wamukuraho njyewe navuga ngo ntacyo kuko rimwe na rimwe umubona wagira ngo ari kuvugira guverinoma ariko uburyo bikoramo gasanga nabyo ntabwo ari byo kuko ntsinemeza ko guverinoma yatubuka umuntu yatuma umuntu ngaje gutangaza ibitekerezo ariko abitanga atukana donc se tugize gutukana kera hari mvugo twita bitaga ngo ni mpangara nguhangare ariko ugasanga umuntu arakubwira ibintu musubiza bisa nko donc byo gutukana ariko noneho ugasanga hari umurongo umuntu adashobora kurenga ariko ugeze ku rwego rwo gufata imyanya ndanga ya myibarukiro y'abanyarwanda y'umunyarwanda y'umunyarwanda kazise ukajugunya hanze ukavuga ibigambo donc aya magambo Kasuku ni munkurikiye cyangwa nabakunda Kasuku cyangwa se nabakurikira ibiganiro bya Kasuku aya magambo aturuka mu kanwa k'uyu musore uyu ururubyiruko aya magambo hari ikintu yadufasha aya magambo hari ikintu yafasha urubyiruko rwacu aya magambo hari ikintu yafasha abakuze n'abatoya bakurikira imbuga nkoranyambaga imagambo ateye ubwoba mujye mushyira inzobe muyasase dusase inzobe tubwizanye kuri nk'abanyarwanda dukeneye kubaka societe ifite ikimaze dukeneye kubaka societe na societe yagira ikimarira umunyarwanda umunyarwanda kazi urubyiruko ndetse n'umuntu wese uri hanze akagira ikintu yigira kuri societe inyarwanda
So rero dukeneye kubaka societe nyarwanda, societe nziza, tukubaka generation nzima. Tucheka. Tukubaka generation nzima ifite ikivuze, urubyiruko rwacu rugakura rubona ibintu bizima, ibintu Kasuku arimo murabona ari ibintu byagira icyo bitumarira, ni ibintu byagira icyo bimarira mu nyarwanda. Se hari iterambere ririmo, hari se harakazi biranga. So Kasuku rero, Kasuku nongere nkubwire n'abakwegereye bakubwire, uyu mwanda w'ibitutsi, uyu mwanda w'ibitutsi, stop please, silver please, stop please, hagarika uyu mwanda, hagarika gutukana, hagarika kuvuga amagambo y'urukoza soni. Oya mu space kora, gerageza wubaha ikiremwa muntu mbere ya byose, ubaha ikiremwa muntu, reka gutukana. Ejo bundi numvise wari wihaye bano bahungu, bano bana bato rwose bari kwiteza imbere, bagerageza ngo barebe ko nabo itafari barishyira kurindi, buri kantu na buri nguni utangira kuba compara ngaho ngo nabantu ngo bakoze ngo mahano genocide yakorewe abatutsi, urabagereranya nabi hamye ufite bifatika. Biriya bintu ndagira ngo utangarize ngo biramutse biri ngombwa ko urwanda rubona ko bano bana ibyo bintu bafite aho bahuriye nabyo, rufite inzego zibishinzwe kandi zishoboye, uretse ko n'icyaha ni gatozi. So utangiye kwiha abana barimo barikorera ibintu byabo ngo bari ko batera imbere, utangiye kubiha urabiha, wabuze ibyo uvuga. Ejo bundi ngiye kuba abantu bawihaye umumama wiyubashye amprise Ingabire Victoire, uburamwe yayo uraturutse. Noneho hari ukuntu ubundi gutukana si ngombwa, nimba umuntu mutabyumva kimwe mukosora, ariko udatukanye bya bitutsi nyandagaza, ari bitutsi bitabereye umunyarwanda, umunyarwandakazi adakene no kumva, kuko twebwe iyo tuva ni kure. Rero ibintu muri kuzana bisa nk'iyo gukurura inzangano, nimba ututse umuntu ukamusebye ugashaka kumwangisha abantu ngo bamwange, none ugashyamo n'ibitutsi byo kumwandagaza, aho warengere silver play, aho warengereye Kasuku, shyiraho bariyeri, shyiraho feri nimba ushaka kugira ngo abantu bagukunde. Naho udashyizeho feri, hari inzego ziba zikureba buriya. Nzi neza ko hari inzego ziba zigukurikira. Ibiriya bintu ni ukwangiza Abanyarwanda, noneho binarenze. Ushobora kubwira ngo uratuka runaka, ariko uburyo ubikoramo, none uri kwangiza abantu, uri kwangiza urubyiruko ku rwego ruteye ubwoba. So reka nguhe inama, namwe inshuti bakunze mudukurikiye, ni mwandike muri commentaire, dutange inama ku bantu bari kugenda bitwara nabi, uretse na Kasuku n'abandi bagiye batandukanye, tuzajya tugenda tubagarukaho. Reka dusoze tubifuriza kugira impagarike n'ubugingo, ariko tubanze dushyira imbere y'Imana bano aba bantu. Deka dusenge. Uwiteka Mana igira neza, Mana ishobora byose, twongeye kugushima muri uyu mwanya, tugushimiye kudukunda kandi uturinda uko bwije n'uko bukeye, uhimbazwe. Reka dusengere uyu muntu wawe, dusengere Kasuku. Reka dusengere Kasuku Jesu Kristo wa mipango, kugira ngo Mana ugire ibyo wahindura kuri we, kuko ndabizi wamufata mpiri. Haleluya. Wamufata mpiri, bira bitekerezo byo ukabifata ukabyigomororera, bira bitekerezo byiwe birimo imvugo nyamndagazi ukabihindura ibitekerezo byiza byubaka Abanyarwanda, ukabihindura ibitekerezo byiza byubaka societe. Ndagushimiye kumuhinduye. Dusenze twizeye gutyo kubikora mu izina rya Yesu. Amen.